Ndabasuhuje abadukurikiye hano kuri YouTube channel yacu twese. Uyu munsi rero tugiye kwigana. Nizere ko munkurikiye muri benshi, aba diaspora ndetse n'Abanyarwanda, abaherereye mu mujyi wa Kigali ndetse n'abaherereye mu ntara, mwese nizere ko munkurikiye. Reka rero ibyo tube tubiretse, ahubwo dutangirire ku cyatuzinduye. Uyu munsi rero ngiye kubereka app wakoresha ukayibyaza umusaruro. Ikora videwo ndetse n'amafoto. Ibyo ikora rero ni byinshi, ariko uyu munsi ndagira ngo turebe iby'ingenzi. Tugiye gutangira tuyifungura, tuyikandeho. Ngira ngo urabona ko ikora utuntu twinshi: videwo, amafoto, muzika, kandi ukanongeramo n'ama effect. Scrollinga rero ugere wemeze hano kuri remove background. Hariya ni ugukora ifoto neza, ufata ifoto yawe ukayikuraho background. Reka tubahe urugero, yes, mbahe urugero, turebe iyo twemezaho hano tuyikureho background. Aha twemeze kuri tuyiscane turebe. Okay. Urabona rero ko background iba ivuyeho. Ndizera yuko ubibonye neza, ubikurikiye akantu ku kandi. Nimba hari icyo bikunguye, nizere ko akanze subscribe, tujye duhura buri munsi, twige, twihugure. Cawu cawu, tuzaba muri video z'ubutaha.